musonga n'umutwe burya nambara mbese bamerewe nabi. Mwese mumutunga ibiganza. Izina rya Yesu. Uyu mugongo wawe nongera ube muzima. Haleluya. Buri imbaraga zose z'amahembe Izina rya Yesu. zivemo. Unama, humura, unama. Izina rya Yesu. Pes, unama. Imana iri gushiramo amagufa mazima. Rambura ayo maboko yawe yamanure, yamanure. Aya magufa yamaze gucikanya asubiranyije nk'umuhanuzi w'Imana. Izina rya Yesu Kristo. Ubwami bwose bw'abadayimoni bupfe buve ku buzima bwawe. Izina rya Yesu Kristo. Ngongera wuname usubireyo. Komeza unama cyane. Ongera uzamuke. Ongera wuname. Ongera uzamuke. Niko biri kuvamo. Ongera umanuke. Ongera uzamuke. Ongera wuname. Ongera uzamuke. Ongera wuname. Komera Imana amashyi Yesu aramubohoye. Urumva bimeze bite papa? Ndumva ameze neza. Ndumva ameze neza. Urumva umeze neza? Mfatanya gutya imisonga ikamfata nkumva ndazungereye. Ngaho ngera wuname sasa. Yegere hirya. Bila sotele guy. Imana iragukijije burundu ntuzongera kugwa rukundo. Izina rya Yesu Kristo urakoze. Urumva umeze uteneneho? Ndayagangira gutya umva imisonga iramfata umutwe umvura uraremereye cyane. Nkayangira ngo ngaya musonga nagiye kwa muganga hose barampimiye babura uburwayi. None uyu mwanya urumva umeze gute? Zunguza umutwe wawe wumve ko hari musonga no mu cyumba. Burya n'umugabo wanzanye namugiye ngo ntege moto ndabanga dutege ivatira atehanga dutege moto kumva ntari bugere hano. Umugabo nundi wakuzanye? N'umugabo witwa Sebaga w'inshuti yanjye. Yakubwiye iki? Yangiye ngo umuntu usenga ku kinamba ndavuga ati witegure. Yaramaranye igihe kingana gute ubugwa yegera hino? Bamaranye ukwezi. Mu muhinzira. Yarabumaranye igihe kingana gute papa? Yarabumaranye igihe kinini, ni inshuti yanjye dutuye ku Ruyenze. Yarabumaranye igihe kinini. Noneho habaye muri iki cyumweru nza gukurikira kuri YouTube mbona video yanyu menshi mu buryo na nijoro naranyakurikiranyeza saa 6 z'ijoro ndimo gukurikira ama audio. Ndamuhamagara n'inshuti yanjye ndamubwira ngo ibyo ukora byose ngwino tugenda tujye mu masengesho. Yaramaze igihe kingana iki agwaye? Yaramaze igihe kinini, nta gishobora kwitaba telefone niyo wagira ute. Ntabwo ajya yitaba telefone. Iyo agiye kuyitaba agira ubwoba bwinshi akayitinya ikajya kure. Ngaho tangira wizunguze wumve ko hari ahantu na hato hakikurya. Ubwo nagukoraga Imana yakurindaga yakuvuraga. Bameze neza cyane. Tela haleluya. Haleluya. Urumva washima Imana nenigo? Nshima Imana nuko nzagenza no gusenga buri gihe. Nzagenza gusenga buri gihe. Kadukomere Yesu amasharamu hoye mu izina rya Yesu. Papa yaramaze kugera mu bitaro nka 6 bitandukanye za CHK. Yarivuje byaranze. No kunama ntiyabishoboraga. Ntabwo yarabishoboraga, yaryamaga no muri salo yabaga aryamye kuri matora hasi, ntabwo yicaraga ku ntebe. Ubwo nari ndimo mukora mu mugongo, Imana irambye ngo hari amacumu bajyaga bamwoherereza akamufata guca mu gituza. Ibyo yamara ayo macumu kumufata, Imana irambwira ngo na mahembe bahora bamwoherereza. Ubwo nakoraga muri uyu mugongo, Imana yambwiye ngo iri gushiramo imbaraga. Hari ibintu byazaga bikamufata mu mutwe ikamutera nk'imisonga iteka ubwoba. Uyu mugabo yarakoze ariko ibintu bye byose byaragiye biyoyoka. Papa, Imana yongeye kuguhereza ibyiringiro byo kubaho. Amen. Wa musonga wajyaga wumva mu gituza cyawe. Nta kibazo mfite rwose. Ndi kumva nta misonga ndi kumva kandi nagendaga ninyegesere nk'umuntu urwaye muje mugiye gushwanyuka. Nayaga ngira nk'umuntu ugengesera ngira ngo ngwaye mwijima njya guca mu cyuma barawubura. Nagiye kwa dogiteri w'umutima bati nta mutima urwaye handi. Ndagenda kwa muganga ahantu twahabyaye Imana banshira mu cyuma ntanga 70 indwara zose baturi muzima. Ndatangira mu buri ndavuga nta kundi. Uyu munsi ndakuhanuriye nk'umuhanuzi w'Imana. Setelemo. Haleluya. Hari abantu bagwaye ingwara hano bagiye gukira ingwara burundu zitazongera kugaruka ukundi. Wakomeye Imana amashyi niba ari Imana. Waturutse he? Muhereze microphone. Bwira. Mvuka Rusizi ariko ntuye Nyamirambo. Uyu mwanya tuvugana batwaye inyenyeri yawe yo gukora.
ntushobora gukora ngo ugire icyo ugeraho papa. Imiryango yawe yose yari iborotse. Imana irambwiye ngo wagerageje gukora ushaka akazi, ariko imbaraga zaje kugakura muri ako kazi. Uyu munsi uba wicara utekereza ejo hawe hazaza ukabura icyerekezo. Ibyo mvuga urabizi? Naguhaye microphone. Yego ndabizi cyane. Hari ibintu wakoraga ndi kureba byamaze kwiboroka birahagarara Cyane. Uyu munsi urimo urabazimana ngo ese Mana niki nakora? Cyane. Uhagaze mu buzima budafite ishusho n'ubuzima, uri gushaka icyerekezo byakuyobeye. Niko bimeze. Wagerageje no gukorera perime kugira ngo urebe ko wabona akazi ko gutwara nako karibanye. Cyane. Perime yawe uri he? Iri mu rugo. Nyuma y'ibyumweru ugenda ubara iminsi 21, hari umuntu w'umugisha uje mu buzima bwawe ugiye kubona akazi. Professor. Kandi niwamara kubona ako kazi uzaza tugasengera tugashinganisha ku Mana. Hallelujah. Kuko Satani ntiyifuza ibyiza. Ugira umutima w'imbabazi ariko abantu benshi baraguhemukira. Cyane. Pela adonike zawe. Izina rya Yesu. Ibi biganza byawe Hallelujah. byatuyemo akazi nk'umuhanuzi. Izina rya Yesu. Imiryango yawe igenda ifunguke kuva uyu munsi. Hallelujah. Kandi uzakorera Imana kuko Imana iyoboye ubuzima bwawe. Hallelujah. Tujye gusenga Imana. Wowe Ushitira saa 9. ngiye kugusengera Imana. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Twongere duhe Imana icyubahiro. Icyubahiro ni cyawe Mana. Menetostic. Hari umudamu uri muri literaniro arimo aragwana intambara kubera ko yabuze urubyaro n'umugabo, afite amarira menshi n'agahinda. Urugo rwamubereye rubi kubera icyo kigerageze cyo kubura urubyaro. Tambuka wegere hino. Rema setele. Mushiki wanjye yasashimwe maze igihe kingana gute? 8. Yakuzuza imyaka 8. Waturutse he? Gatsata. Imana irambwiye ngo nta mahoro ufite kubera kubura umwana. Umutware wawe ari he? Akorera Rusizi. Warababaye bihagije, agahinda kakubanye kenshi, urarurira bugacurira. Imana irambwiye ngo abantu barakuvuze bihagije ubigitaramo, ndetse naho washakiye bose barahagaze ngo bagukwene. Hangane wirira. Lema setelemos. Uhora wicara ubwira Imana ngo ariko Mana ubundi mbayeho gute n'amafaranga y'umugabo ntamubyarira umwana, ukararurira ijoro rikagukeraho mama. Mugabo wawe azaza ryari? Ntabwo mbizi. Biherukana ryari? Ukwezi kwashize. Rima satalamos. Nagaruka za gutera inda. Mana irambwiye ngo ugiye guheka kandi uzabyara abana 2 b'impanga. Imana irambwiye ngo Delestic igihe washakaga hari umuntu watwaye umwenda wawe w'imbere wabuze. I connect. Hari umwenda wabuze w'imbere mitsobanurira. Narahuze. Batwaye umwenda w'imbere. Batwara n'imihango yawe baravuga ngo uzapfuta kikiye nkuko abandi badamu bakikira. Je mvuga urabizi? Ndabizi. Mana irambwiye ngo igitangaje no kugiye kuzabyarira imbere y'uwavuze ngo uzapfuta byaye. Yego. Bega twatera haleluya. Professor. Gosh. Ndashaka kuza kubasengera mwamaze kwihana. Ubuhanuzi bwose naguhanurira uri umusambanyi wikinisha ntacyo bwafata. Kanseri ufite, diabete, ingwara urwaye, uko nasenga kose ugifite ikizira mu maso y'Imana ntushobora gukira. Mbere yuko Imana igukizira shaka ibanze ikiza umutima wawe wamaze kwangirika. Umurozi nta mbaraga gufiteho, ikintu Imana ishaka kubanza gukiza muri wowe ni ibyaha wakoze bigutandukanya n'Imana. Hallelujah. Repatalas etargorga. Shiki wanjye bwira Imana. Imana irashaka kubanza kubohora umutima wawe. Niyo nasi
dusenga ibimuga bigahaguruka, bapfuye bakazuka. Ntabwo icyatuzanye ari gukira kanseri na diyabete, icyatuzanye ni ukugira ngo uwo mutima wawe tuwukonekitinge n'Imana. Ibitangaza Yesu arabikora, ariko igitangaza cya mbere Yesu ashaka nuko akiza umutima wawe. Ntabwo gukira kanseri ari igitangaza mu maso y'Imana. Gukira diyabete yakuzanye si igitangaza. Gukira ubwo burozi bwawe ntabwo ari igitangaza mu maso y'Imana. Igitangaza Imana ishaka hano ni ukubona umunyabyaha Imana imukura mu burumbukiro ikamushyira mu maso yayo. Gira isengesho uvugana n'Imana. Hallelujah.